稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别yasashimwe abari mu nzu y'Imana ndabasuhuje mu izina rya Yesu ndabasuhuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana reka dusenge kugira ngo Imana ituyobore kandi buri wese abashe kunguka urakoze Mwami Yesu kubw'ijambo tuzaniye tuguha ikaze mu rusengero tuguha ikaze mu mitima yacu tuguha ikaze kuri social media abazaryumva bose Mwami Yesu turabasengeye kandi nsabiye abantu bose aba bose mvuze kugira ngo buri wese mwami ufite icyifuzo icyo ari cyo cyose icyifuzo cyiza cyose Mwami wanjye buri wese mubere igisubizo kandi nsabiye abarwayi ngo bakize Mwami Yesu abantu bari gutaka abantu bari kuribwa abantu bari kubagwa abantu barwariye mu ngo zabo n'abarwariye ahandi hariho hose abo babibutse muri aka kanya ndabasengeye mwami kugira ngo bakize ikiganza cyawe kirakenewe Yesu kuko uri muganga uruta abandi bose nta ndwara nimwe utabasha gukiza rero mbaye ngushimiye ko uri gukiza abo bose nsabiye kandi n'ijambo ryawe tugiye kumva rifashe imitima yacu mu izina rya Yesu amen tugire ku ijambo ry'Imana reka dusome hano mu butumwa bwiza uko bwandikiwe Abaroma igice cya cumi mu ngo cumi na karindwi urwandiko rwandikiwe Abaroma igice cya cumi mu ngo cumi na karindwi haravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo ry'Imana nasubiremo dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo tujye kumva ijambo rikomeye cyane rifata ku musingi wo kwemera kwacu kuko iri jambo riravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera nta kindi kizatubeshaho mu buryo bw'umwuka nta kindi dutezeho amakiriro twebwe abantu uretse kwizera Kristo tugire kuvuga ijambo rikomeye cyane ijambo ry'uyu munsi cyangwa ngo ryumve abantu benshi bafite ikibazo cyo kumva iri jambo ryo kwizera ntibabashe kumva icyo risobanura kuko bashaka kubona ibimenyetso abantu bashaka kumva ibimenyetso by'uko bizeye umuntu akumva ashaka kumenya niba azajya mu ijuru akumva ashaka kubyiyumvamo ariko tugiye kubona ko kwizera bitandukanye n'ibimenyetso ushobora kutabyiyumvamo kandi wizeye kandi uzagenda mu ijuru ariko ntubyiyumvemo ariko tugiye kubona ko impamvu kutabyumvamo ntacyo bitwaye ni uko kwizera kwacu gushingiye ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana iyo uryizeye ntabwo ukeneye kubyiyumvamo binabayeho byaba ari byiza ariko bitabayeho na none ntacyo bitwaye ariko ijambo ry'Imana ni ijambo rifite imbaraga tudasabwa kumva ibimenyetso byanze bikunze ahubwo twizere icyo ijambo ry'Imana rivuga ubundi kugira ngo wizere ikintu kugira ngo wizere muri wowe hagombye kuba hari ikintu cyo kwizerwa ikintu cyo kwizerwa dufite twebwe ni ijambo ry'Imana tugomba kwizera ijambo ry'Imana kuruta ibindi byose kuruta ibimenyetso kuruta uko twabyiyumvamo kuko impamvu kubyiyumvamo no kubisubiramo ni uko Satani ashobora gushuka abantu akabanga kuko utabyiyumvamo ntabwo ukijijwe gutarimo kubyiyumvamo ntabwo ukijijwe ntabwo ari byo abizeye kirisito ndashaka kuvuga abaporotesitanti reka mvuga abizeye kirisito muri rusange
dufite umuntu dufata w'icyitegererezo abaprotestanti bakomokaho witwa Martin Luther. Satani yigeze kumusanga baramubwira ati wumva ukijijwe, ndavuga ati ndakijijwe. None se ikikomeza gukijijwe ni igiki? Undi ati ye mpamvu nkijijwe, urumva ari mu ntambara na Satani mu by'ukuri. Ati mpamvu mvuga ngo nkijijwe ni uko nshingiye ku ijambo ry'Imana ribivuga, rifite uko risobanura kwizera icyo ari cyo n'ukuntu umuntu aba akijijwe. None ko Satani abwira nyine uwo mupfuramire wacu akamwita gutyo, amubwira ati ariko ntabwo uzi ko uri umunyabyaha. Satani ngo avuga ibyaha Teritori yakoze abivuga byose, yenda kubitondeka si ngombwa cyane. Reka avuga ibyaha muri rusange abantu bashobora kuba bakora: kwiba, gusambana, kwica, mbese ibyo byose. Satani ngo yandika ibyaha umunani Teritori yakoze. None Satani abwira Teritori ati ibi byaha ntabwo bimara kuba bikoze. Ariko ntabwo bivuze ko yishe, ntabwo bivuze ko natanze urugero gusa rw'ibyaha bikorwa. Ngo yamweretse ibyaha umunani, sinshaka kumenya ibyo ari byo, ariko ni umunani yanditse, Satani nabyo yanditse. Satani abwira Matiyo ati ibi byaha ntiwabikoze? Undi ati narabikoze. None se uvuga ko uzajya mu ijuru gute kandi ibi byaha warabikoze? Noneho Matiyo abwira Satani ati uhere ku cya mbere. Icya mbere anyuzamo umutuku simbariza amaraso ya Yesu, ati nk'igiki Yesu yaracyishyuye, yaragihaniwe ku musaraba, acishamo umusitari. Icya kabiri acishamo umusitari ati n'iki ngiki Yesu yaragihaniwe ku musaraba, agenda bimanuka byose kugeza ku cya nyuma cya munani ati ibi byose Yesu yarabipfiriye ku musaraba, ati ubu nta cyaha na kimwe kinyanditse kuko Yesu yamaze kwishyura, yarahanaguritse mu maso y'Imana. Byose nk'uko wandegaga ko ari umunani nibyo koko, ariko byose Yesu yabihanaguje amaraso ye ku musaraba. Ati ubu ndakijijwe kuko mwizeye. Satani ngo agenda yiruka agahunga ati uranshubije rwose, nta kintu arenzaho. Ati amaraso ya Yesu ngiye kuyavuga, ati amaraso ya Yesu niyo yabikoze. Satani ngo agenda yiruka agahunga kuko amaraso ya Yesu nyine yahanaguye ibyaha by'amateriteri byose. Ayo maraso ya Yesu ni nayo ahanagura ibyaha byawe nawe iyo umwizeye. Ayo maraso ya Yesu ni nayo ahanagura ibyaha byanjye nanjye. Ibyaha byarakozwe, turabihakana, ntabwo tubihakana. Byarakozwe, n'ubu biracyakorwa, hari n'ibizakorwa. Ariko amaraso ya Yesu yaje ahanagura byose. Amaraso ya Yesu yaje avanaho umwanda. Amaraso ya Yesu yaje aba ari buranko. Amaraso ya Yesu ni buranko ihanagura ibyaha by'abamwemera bose bamwizeye. Uyu munsi w'Imana impaye ijambo nk'uko ndibasomeye, nasomye ko ngo kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ntabwo wakizwa utumvise, kandi ntabwo kugira ngo wumve nyine icyatuma wizera nuko wumvise ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ry'Imana ni ryo ribasha gutuma wizera, kuko ibyo wizeye biboneka mu ijambo ry'Imana. Ntabwo wakwizera ibiri hanze y'ijambo ry'Imana, ahubwo wizera ibiboneka mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riba ibanze ryo kwizera kwawe, kuko ibyo wizeye biboneka muri iryo jambo. Ibyo wizeye biba mu ijambo ry'Imana. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, hari ibijyanye no kwiyumvamo kukijijwe cyangwa kudakijijwe. Yesu yabivuze neza cyane, aravuga ngo muri Yohana 20:29 Yesu yavuze ngo hahirwa abizeye batabonye, hahirwa abadakeneye ibimenyetso, hahirwa abadakeneye gukabakaba. Yesu amaze kuzuka
abigishwa ba Yesu nyine babonye ko yazutse barabihamya rwose bati Yesu yazutse babibwiye Thomas utaruhari Thomas ati ntabwo nshobora kubyemera ko Yesu yazutse ati murabeshya ntabwo Yesu yazutse none Yesu ubwe yarabumvaga nyine ubwo ngubwo aza kuzana na Thomas ahari ati Thomas ati reba mu kiganza cyanjye Thomas areba mu kiganza reba no mu rubavu rwanjye ngo akoraho noneho Thomas yemera ari uko abonye ibiganza bya Yesu abonyemo ya myenge batenga imisumari yemera ko Yesu yazutse kubera ko akoze mu rubavu koko akumva hamwe bateye icumu ariko Yesu ari kuvuga ngo hahirwa bizeye batabonye hahirwa abantu bizeye badakeneye ibimenyetso ndagira ngo mbabwire uyu munsi ndagira ngo mbakomeze kuko abantu benshi bafite ikibazo cyo kutumva ibimenyetso by'uko bakijijwe mbese ntubyiyumvemo aho kubyiyumvamo ahubwo byumvire mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana navuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese nubwo ngo ntiwisuzugure umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho iryo ni ijambo ry'Imana kugira ngo umwizera wese ubwo niba wizeye Yesu ushingiye ku ijambo ry'Imana urakijijwe no gutakuva ibimenyetso no gutabyiyumvamo ariko mu mutima wawe izere neza ko ukijijwe kuko wizeye umwami Yesu hejuru yanga twasomye ku murongo wa cyenda aravuga ngo ni watuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa ndagira ngo ijambo rifashe yenda abantu bameze nka Toma bakeneye kubona ibintu bifatika kugira ngo bizere ibidafatika hari abantu bakeneye ibifatika kugira ngo bizere ibidafatika ariko Yesu ari kuvuga ngo hahirwa bizeye badakoreshejwe n'ibifatika hahirwa bizera batabonye ariko ahangaha Yesu ari kuvuga ari gufasha abantu bati nibizera kanwa niwatuza kanwa kawe ko yuko Kristo ari umwana ukizera mu mutima wawe yuko yamuzuye uzakizwa iri jambo ndisoma nasanze bishobora gufasha abantu batiyumvamo ko bakijijwe kandi bakijijwe abantu bakeka ko batazajya mu ijuru kandi bazajya mu ijuru abantu bafite kwizera gukeneye gukabakaba gukeneye gufata ku kintu iri jambo ryagufasha niwatuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami urumva ibyo birafatika iki ni ikintu gifatika ushobora kuvuga uti ntabwo numvaga mfite ibimenyetso byo gukizwa ariko noneho ubwo wambwiye gutya noneho reka natuza kanwa kanjye ko Yesu ari umwami noneho ukatuza kanwa kawe ko Yesu ari umwami kandi ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzakizwa nuba ngo umuntu ukeneye ibimenyetso umuntu ukeneye ibifatika umuntu ukeneye ikintu cyamufasha kugira ngo yumve ko akijijwe umuntu ukeneye ibintu bimufasha kugira ngo yumve hari igifatika cyamufasha gukura mu kwizera kwe yakoresha uyu murongo akatuzanwa kanwa ke ko Yesu akanwa ke yuko Yesu ni umwami duka ukabwira abantu uti Yesu ni umwami wabone muri tagisi ukavuga uti Yesu ni umwami waba uri kumwe n'abantu inshuti zawe ukavuga ngo Yesu ni umwami waba uri iwawe mu rugo ukavuga ngo Yesu ni umwami waba uri mu isoko ukavuga uti Yesu ni umwami waba uri kuri social media muri twa message wohereza ukavuga uti Yesu ni umwami ariko akanwa kawe noneho cyane niwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukizera ko Imana yamuzuye uzakizwa ubwo abantu bafite gushidikanya ko bakijijwe ko Satani ni imwe mu ntwaro Satani akoresha kukubwira ngo ntabwo ukijijwe urumva rero Satani akoresheje kuri Mariteri Rutera arambwira ngo ariko ubuntu ukijijwe wowe ibi bintu urimo wowe ubona ari byo wowe ubona wumva wizeye ko uzajya mu ijuru
urumva satani iyo yaje no muri ubwo buryo akwereka ko udakijijwe ukwiye kugira ijambo rigufasha ukwiye kugira ikikurengera muri icyo gihe watewe gutyo kuko abantu batari bakeya ntabwo bumva ibimenyetso byo gukizwa iyo batatitiye iyo batavuze mu ndimi iyo batanyeganyeze iyo batagize ibimenyetso bashobora kuba ntakijijwe kuko ntabwo bafite ibimenyetso ubu ngubu ariko burya urakijijwe niba bamaze kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza urakijijwe kuko si ngombwa ibimenyetso byanze bikunze ijambo ry'Imana ni wo musingi w'ibyo twemeye mwishakira mu bimenyetso mwishakira mu kubyiyumvamo mwishakira mu kumva ko abandi yenda babwira ngo barakijijwe shingira ku ijambo ry'Imana icyo rivuga nirwo rufatiro nirwo shingiro y'ibyo twemeye kwizera kwacu gushingiye ku ijambo kwizera kwacu gushingiye ku ijambo ry'Imana ntabwo gushingiye ku bimenyetso ntabwo gushingiye kuko wiyumva ahubwo kwizera kwacu gushingiye ku cyo Imana ivuga mu kwizera icyo bisobanura kwizera icyo bisobanura bishingiye ku ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rero nicyo kintu gikomeye dukwiye kubakaho kuko ibindi byadusuka ibindi bya twabigiramo ibibazo bitari bimwe ariko mu ijambo ry'Imana nta gushidikanya kubaho umuntu wese wizeye umwami Yesu umuntu wese wizeye ko Yesu ari umwami kandi ko ari umukiza w'ubugingo bwe uwo muntu arakijijwe kuko uwo muntu icya mbere yihana ibyaha bye byose icya kabiri yemera ko Yesu yapfuye ku musaraba azira ibyaha bye ibyaha by'uwo muntu nyine ngo ndavuga uwo muntu nyine wizeye ko Yesu ari umwami uwo muntu asaba Yesu imbabazi z'ibyaha bye byose kandi uwo muntu yemera ko Yesu yapfuye igihe ari ku musaraba amanitse ku musaraba ko yapfuye kubera ibyaha by'uwo muntu uwo muntu iyo yizeye gutyo akenda ibyaha bye byose kandi akemera ko Yesu yapfuye kubwe ukemera ko Yesu ari umwami wawe ari umwami kandi ari umukiza w'ubugingo bwawe icyo gihe urakizwa uba wizeye ntabwo ukeneye ibindi bimenyetso bindi uvoma hanze aho gushingira ku ijambo ry'Imana rihamya ko uwo muntu akijijwe rihamya yuko ukijijwe ubwo rero ijambo ry'uyu munsi ni ijambo twereka yuko ijambo ry'Imana ari ryo shingiro ari rwo rufatiro rwo kwizera kwacu ntimushakire ahandi ngo biva mu kumva kandi ukumva ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni ryo ribitse ibyo twizeye ijambo ry'Imana ni ryo rifite ibanga ryo gukizwa kwacu ijambo ry'Imana ni ryo duhamiriza yuko dukijijwe ijambo ry'Imana ni ryo banga ryacu ryo kumenya yuko turi abana b'Imana ijambo ry'Imana ni ryo rikwiye ko twizeye umwami Yesu kandi tuzajya mu ijuru ijambo ry'Imana ni ryo banga ryacu mu kumenya yuko twizeye kandi ko dukijijwe ibimenyetso byaza bitaza icy'ingenzi turakibonye ni ijambo ry'Imana kandi iyo nsubira mahano dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo ijambo rya Kristo ni ryo twereka yuko umuntu wese wizeye Yesu akijijwe kandi azajya mu ijuru ngo musome ijambo ry'Imana mukunde ijambo ry'Imana mubane n'ijambo ry'Imana nka mariteriteri muba abantu mubashe kumenya ibyo musubiza igihe mubajijwe mubashe gusobanura kwizera kwanyu kuko nimushingira ku ijambo ry'Imana muzaba abantu babasha gusobanura n'ibyo mwizeye ibyo ari byo ntabwo mukwiye kuba mu bintu mutabasha gusobanura ntabwo mukwiye kuba mu kwizera mutabasha kumenya kwizera icyo ari cyo kandi kugira ngo mubimenye ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rikwiye kuba ryinshi muri mwe kugira ngo mubashe no kudefandinga kwizera kwanyu kugira ngo n'abagisha impaka mubatsindishe ijambo ry'Imana kugira ngo nihaza n'ijwi ry'umwanzi uritsindishe ijambo ry'Imana kuko ijambo rihamya ngo umuntu wese wizeye Yesu nk'umwami n'umukiza ko akijijwe iryo ni ihame rishingiye ku ijambo ry'Imana ntabwo rishingiye ku bimenyetso ntabwo rishingiye ku mabwire y'abantu ntabwo rishingiye ku isoko yindi ahubwo kwizera kwacu gushingiye ku ijambo ry'Imana kandi mu ijambo ry'Imana ntabwo habamo kwibeshya ni ukuri kw'ijambo ry'Imana niko kudukiza kwizera kwacu tukuvoma mu ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni ribe ryinshi muri mwe
kugira ngo babashe kumenya n'ibyo musubiza ababagisha impaka mu kwizera kwanyu cyangwa se mu byo mwemeye mu byo mwizeye kadusenga Imana urakoze Mwami Yesu uyu mukozi wawe yari yatewe ariko wasobanura neza ashingiye ku ijambo ry'Imana asobanura ko amaraso yawe anagura ibyaha by'umuntu wese wakwemeye uyu mwanya ndiguhamya ko mu ijambo ry'Imana niho tubonamwo urufatiro n'inkingi yo kwizera kwacu ndasabye kugira ngo abantu bumvire ijambo be gushingira ku bimenyetso byanze bikunze ahubwo bashingire ku ijambo ry'Imana kandi bamenye ko kwizera bafite gushingiye ku ijambo ry'Imana ariko kubaheje agakiza byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.